umukunzi wacu yaratubajije ati ese umukunzi wawe ko agusabye ko mujyamana wabyemeye agusabye ko muryamana just mu having a sex yeah ko kuryamana nyine harimo ibice bibiri ari kuryama muryamye ku buriri bumwe akaba ya yo tuzo kuryamana barabyumva ahita babyumva abanyarwanda ni izo mvugo zacu yego abinsabye mbere na mbere menyu shaka yego yego yawe yego no oya ni yawe na ibe oya yego nujya kuvuga yego iyo yego ube wiyemeje ibyiza n'ibibi byayo iyo oya nayo ube wiyemeje kwakira ibyiza n'ibibi byayo ikingenzi ni ukubanza kumenya side ya buri umwe yego ese dukoze imibonano mpuzabitsina mbere yuko dukora mariage uyu muntu wanjye turi kumwe byamubangama cyase n'ibyamubangama kwanskareba nyine kuri buri ruhande kuri buri ruhande tunanenga abantu bakora ibyo ngibyo cyangwa aba benshi ni sinagabo yego akaba yakoresha umukobwa bakundana imibonano mpuzabitsina batarabiganiriye yego aho ngaho buri kumuhemukira nibyo aragukunda wenda twigeze kuganira ngo icyo yagusaba cyose wagikora yego kukagukunda kuguhakanira biraza kumugora ariko nanone umukoresheje ibintu atapanze atashyize muri plan twibukiranya ngo gira amakenga naho bitari ngombwa yego wikuvuga ngo na umuntu nkunda ntago navuga oya niba oya koko wumva ariyo ikuza hafi vuga oya ikiba kibi ariko wowe ubwawe wirengeye yego za risk watekerezaga kurahuriramo nazo ubuzishyize behind yego hello good people mumeze gute hi Rwanda namahoro twagarutse hi hi muraho hey you I love you turabakunda cyane ni ya team yanyu team Ruganze njye ndi muhire psychologist cyangwa se Mr. Ruganze ndi kumwe na Miss Ruganze poet Miss Ruganze poet aka Fiete umwana mwiza cyane dukora iki kiganiro muramubona yiyambarishijwe utuntu twa headphone twiyambarishijwe utuntu twa headphone ntabwo twiyambarishijwe ubwo twambaye tuba tugira ngo ibintu byo kwiyambarishwa ahubwo buriya kwiyambarishwa hari ibintu twigaga mu kinyarwanda babyitaga ningira ninjye ngereka ngirirangirisha ngirirwangirana okay kwiyambarishwa se ubwo twahita tubyita iki ngereka ngirisha ningirishwa ngirisha yajeho kugirirwa kugirira nyine kwigirishijwe yes ntabwo ari kuguherutsa kuba atamutoni tw'ikinyarwanda warabatereranye ariko nako kari gakenewe aba hari iki cyumweru abana biga bari gukora ibizami bya leta yeah of course ukora ikizami cya leta byari bimeze bite mana yanjye natemaga amanayiti yagurisha bishakira amanota mbonera yetereraje ati mwana wacu ujya kwiga iryiriye gakenke muri troncom igakenye uravuga uti gakenye ntazi iraza kugenda gute ako nase nyimenye yes so guys twagarutse turabakunda cyane nk'ibisanzwe niyo mpamvu tuba twabateguriye ibi biganiro kugira ngo tuganire tuzana topic tukayigiraho dialogue tukaganira nge na Miss Ruganze tukareba ese ibintu runaka ni gute mu byakira cyangwa se mu byitwara mu gute iyo byabaye ngira ngo icyiciro cya mbere twagendaga dutanga tips cyangwa se tuganira ku bintu by'ingenzi bishobora kudufasha kubaka urukundo rwacu neza rukaganza ubu rero dusa nkaho twinjiye mu cyiciro kimeze ngo nko kuri tere nkaho tubirimo noneho usanze bimeze gutya na gutya wabyitwara mu gutyo byumva yego no munsi tuzanye ihengiro umukunzi wacu yaratubajije ati ese umukunzi wawe ko agusabye ko mujyamana wabyemeye ah
agusabye ko muryamana just mu having a sex yeah ko kuryamana nyine harimo ibice bibiri ari kuryama muryamye kuburire bumwe akaba yaye tuzo kuryamana barabyumva itababyumva abanyarwanda nizo mvugo zacu yego nizo mvugo zacu so guys ubyumva gute byumva gute ese uwo mukundana ashobora kuba ari umukobwa mukundana ashobora kuba ari umuhungu mukundana agusabye ko mukora imibonano mpuzabitsi ese wabyakira ese wamutera amabuye ese wayituvuga ati kongendesheje ati umuntu si ibi nabyo byari birimo wabyitwara mu gute wabyakira gute wabyakira neza cyangwa byakugora kubyakira ngiye ngo tujye kuganira yes so reka noneho mbanze mbabwire ko hano kuri M250 TV tugira ibiganiro biri mu byiciro bibiri tugira ikiganiro kijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe tugenda tuganira ku ngingo zitandukanye zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo dukomeze twuba ku buzima bwacu bumere neza tukagira n'icyiciro kijyanye n'imibanire cyangwa se n'urukundo kugira ngo nanone dukomeze kubaka imibanire ihamye rero niyo mpamvu twazanye iyo ngingo mu cyiciro cyacu cya Ruganze TV show aho tugenda tuganira noneho ku ngingo zijyanye n'urukundo ndetse n'imibanire iyo ngingo rero ubyumvute biragoye ariko nanone si bigoye abinsabye mbere na mbere menye icyo ushaka yego yego yawe ube yego oya ni yawe nayo ibe oya nujya kuvuga yego iyo yego ube wiyemeje ibyiza n'ibibi byayo iyo oya nayo ube wiyemeje kwakira ibyiza n'ibibi byayo kugira ngo udakore ikintu mu kanya ukaba uri kuvuga ngo ariko ngo ntago nakabaye nakoze bino ngo mba nakoze biriya banze ubitekereze ku mwanya kugira ngo utaba uri kuregureta ku bintu ubwawe wifatiyeho umwanzuro ku bintu wifatiyeho umwanzuro yes ikindi cy'ingenzi ni ukubanza kumenya side ya buri umwe kuvuga ngo ese ubundi ni gute mfata ingingo ijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina mbere ya mariage nabyakira neza ese ntago ari ikibazo kuri njye ese ni ikibazo mukabanza mukaganira cyakindi tujya ese nitutabikora harapfiki nitubikora se byo harakiriki mukabiganiraho mukareba niki bigiye kubafasha ntago ariyo ngingo twazanye akamaro kabyo cyangwa se ibitari akamaro ariko uko biri kose hari impamvu abantu bashobora gukora imibonano mpuzabitsina iyo yirahari hari nubwo bashobora kubikora ntawe ubisabye undi bitewe n'ibihe bagiranye n'uko bose bari kwibyiyumvamo yego icy'ingenzi ni ukubanza kumenya side ya buri umwe yego ese dukoze imibonano mpuzabitsina mbere y'uko dukora mariage uyu muntu wanjye turi kumwe byamubangamye cyangwa se ntibyamubangamye kabanza ukareba nyine kuri buri ruhande mwasanga nta kibazo mwembi urumva ko abigusabye nawe nta gisubizo gihita kiboneka kiri hano ni ukubiganiraho mukavuga muti naganiriye na sheri wanjye twasanze nta kibazo sex before marriage imibonano mpuzabitsina mbere y'uko musezerana cyangwa se mubana byemewe n'amategeko cyangwa se n'imbere y'imana nta kintu dutwara urumva rero ni ibintu bituruka mu kuganira ese mwebwe mubyumva gute twahise tugera no ku mwanzuro yego nabo batubwire kiya mbere ni ukubiganiraho kavuga muti ntacyo bitwaye ubwo abigusabye mwarabiganiriyeho nta kibazo rya atabigusaba nk'uko wari ubivuze n'ubundi ukisanga mwabikoze wehe ubwawe nishwe mwe mwarabiganiriyeho wenda umubwire yego ubwo bishobora guterwa n'impamvu yego yawe niyo izatuma biba yego tunanenga abantu bakora ibyo ngibyo abenshi ni igitsina gabo yego
akaba yakoresha umukobwa akunda n'imyora ruhuza bitsina batarabiganiriye aho ngaho buri kumuhemukira nibyo aragukunda wenda twigeze kuganira ngo icyo yagusaba cyose wagikora yego kukagukunda kuguhakanira biraza kumugora ariko nanone umukoresheje ibintu atapanze tashyize muri plan twibukiranya ngo gira amakenga naho bitari ngombwa yego wikuvuga ngo na umuntu nkunda ntago navuga oya niba oya koko wumva ariyo ikuza hafi vuga oya ikiba kibi ariko wowe ubwawe wirengeye za risk watekerezaga kurahuriramo nazo ubuzishyize behind yego ubuzishyize behind ubuzishyize nyine ego yeah nicyo kintu kingenze ko iyo umuntu akoresheje undi imibonano mpuzabitsina yitwaje ko amukunda cyangwa se kuko bakundana akavuga ati ninza kumusaba ntago agomba kubyemera ba wirengagije ko nawe ni umuntu ugira plan ni umuntu ufite uburyo yasetinze ubuzima bwe birashoboka ko byanababera ibibazo wenda agasama atabiteguye ugasanga ntimwabiganiriyeho n'uburyo mukoresha n'uburyo mwirinda gusama n'uburyo mwirinda ibindi bibazo ntabwo mwabipanze cyangwa mwabiganiriye ugasanga rero bise bivamo ikibazo aho ngaho umwicaye ubuzima ko n'urukundo ruragabanuka yego natuvuga yego iyo ari yego oya iba oya yego nakwanga kuko wamubwiye oya uzamureka agende azaba atari yagukunze by'ukuri cyangwa se bifatika kuko ntekereza ko sex atari yo nkingi ya mwamba urukundo rwawe rwubakiye yes nuko nguko ikiganiro cyacu turi kurebera hamwe tugana no ku musozo ese umukunzi wawe agusabye ko mukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se sex mbere y'uko mubana byemewe n'amategeko musezerana wabyitwaramo gute wabyemera ntiwabyemera wamufata nk'umuntu meze uku n'uku cyangwa ntiwamufata nk'uwo ni ibintu rero abantu babanza bakaganira yes ni nacyo kintu cy'ingenzi dusorejeho kubanza kubiganiraho ukamenya ngo uyu muntu turahuza niduhuza twese tubyumva gutya na gutya mukamenya side zanyu hanyuma ibindi bikazakurikiraho nyuma ariko buri wese azi ngo kanaka ari byo si ibisu yes guys turabakunda cyane iki ni ikiganiro Ruganze TV show mukore subscribe sangiza share n'inshuti n'abavandimwe dukomeze tuganire kuri izi ngingo zidufasha kubaka neza urukundo rwacu hanyuma ibintu bikarushaho kugenda neza urukundo rukagira gute kaganza so guys naho gutaha ciao ciao bye.